ubushuye na ubitije sibyo ubu ngo bikintu kigezweho n'ubutinga ariko kuvuga ngo uri amutipe arabikora kandi tuzi ko ari umukozi w'Imana umukozi w'Imana ari yego atuburira abanyagihugu ngo umukozi w'Imana uriya ni umubeshi uriya ni umubeshi ejo wundi uzamubona mutinganye none se arabesha abantu ngo ni umuhanzi basi se abereye kuririmba azame kapera numva iyo jwi rye afite amakuru hari indirimbo yansohore iriya ndirimbo mani bari bya bindi byo kwidefanda nta buhanzi waburimo Juwayezu ishari rya mbere yuko yakamufatanye ishari rya kaya yuko yamutwara umugabo eh ntubizi se arabizi neza ahubwo yarampamagaye Juwayezu arambye ati ngo alo ngo wi ngo bistaka iyo ngo ngewe ngo mfite ikibazo ngo ngo kuki gukundana n'abakozi bo mu rugo nkunda n'abakozi mu rugo se nge mfite igihango nabo ndiye yikubwiye cyane se ngo ntagukundana ngo ndori imbogo ako mwarambonye sha sibyo ubizute yewe ndabizi bihagaze ngo dido ni yansabye kuntera yasabye kuntera ndamukatira namusabye amafaranga avuga ko nabushobuza yafitiye abo ni tujya kuri kigali ni uzane 5 cyo kigano za kidu aha ngiye ngomba kubikubyiza ukuri nkakubyiza ukuri nkakubyira aho byahereye n'igihe byabereye nkagubira n'igihe byatangiriye n'isani itariki n'umunsi reka mwikaze nizere ko umeze neza aho ukurikiranira cano yacu mu cye bye bitandukanye turi kumwe na shitani Satani kanyoko uzatugenda ugeze ryari mabya yaso Satani we wa musenzi wa Satani we reka nkubunuze Satani we ungenda uhari byinshi nagera ho mvaho utazibesha ukiyongoza nyaguhamba nukandize gucumura rifatanya gupfukaniza ubushuhe Brisbane Mr. Kasu Mami Zikiblo imese myinshi si kumingi sana hari umuntu nyimvisha ngo isaka ni hariho ya n'ubufatanye hari icyo bita ubufatanye bikorwa ishiga rimwe ntago ari kiro safiriyo ndabeshya amasiga bintu washyira mu safiriyo bisaba amasiga ngahe atatu yuzuye umeze neza yewa ndi kuru kabisa nashima imana yewa siak manager niwe muntu nange ndatunguwe burya se akamanaje twese bitewe n'ubujyo kituba tumutinya tuba tumutinya bitewe n'ubujyo kinyenyere ngo bayibasiwe n'abantu baraho ngaho batakize ikintu bavuze sashe ishari ntawe ritaba ariko icyonzi cyo mbango tuba tugomba gutwika tukaba ukuri tugasasa n'inzobe ishyamba si ryeru namba ishyamba nirigari reka natwe duhiga ishyari ni ishyano ryatumye ntusaka abavandimwe bicanye kandi ni ishyabere kubera iki ni ishyari nyine kandi ishyari ntaho ritaba kandi iyo umuntu mugira ishyari uko byagenda kose mani ubumuhaye kuraje ubumuhaye n'umugisha ubundi ntago wagira ikibazo kabisa bakogira ishyari juna gutwara umugore juna ntwariye umugore ubundi reka nkubwize ukuri sibyo ubundi yewe Juwayezu sibyo nubwo twahuye muri buriya buryo bakamukubita nimero yanjye burya si mu Jesus niwe mukubise nimero yanjye siri mu Jesus niwe wigeze manager siri mu Jesus niwe manager wanjye kandi nawe ni nawe manager wacu no kizigire wa Juwayezu just sibyo sinatinya kubivuga nzi neza ko nawe azabimenya zana yubona manager wa Juwayezu yakoze iki nta yakubyiye se buriya buririmbo juno kizigenza nakwitangira buri munsi ninjoro ndakwiyorosa umushu kwe ubushuhe biranyishe ngo inzozi zanjye ngo zihora muri wewe bani ari bintu umuki yakamara jahe ibintu by'ibyo bimbabaza abahanzi nkabariya baba bagomba kuba cyo mu gihugu ngo bagize abamana ngo ni manager no yego ni manager nta kintu bintwaye oh wa major yeti twavuga ngo ufite tarani none ziki ariko uri henura ku binyamakuru bitangiki ushobora kwiyonora ku binyamakuru ari nabo bagukuye kuyune bakagugeza kuyakure bro ariko uko bidagenda kose uwakuzamuye nawe gushyira hasi ese igihe kimwe atazaba ari kumwe na manager we azaba ari kumwe nandi usaba twazamuye bari ubuse isi ya manager azaguhera hehe waramuhamagaye kuri phone Juwayezu bite bimeze bite sibyo wenda ngiye yarafite ishingiro kunyenduraho wenda arabona ndi cakarafu ndi umusoro uri aha ngo wambaye ngo amahere na mu mazuru no mu matwi ariko nifungo none se simfite amafaranga nese izipe je no kizigenza ugira ngo suko ari management natwe usibye amahirwe n'umugisha bizatubaho nejo nejo bundi ariko ntago ngiye nkunda biriya bintu byo kuza bitaka bita bavuye mu kazi ko mu rugo ngo baraje batwiresheje twebwe badusanze muri social media naho makuru mfite amakuru mfite nuko abantu abakozi bo mu rugo buri umukozi wo mu rugo wese uje kuri YouTube cyane gatwika uhita umushaka oya buratse gatoya uramuvandimwe
Dori inkoko, dori ipusi, dori imbwa. Dori imbwa, yuyu, muzaturebe, urwana rw'abanyarwanda. Mani, bari abahanzi ntabwo mba nkeneye kumva. Wamuryaga amaturu. Mani, ese kubonana yamuriye byarabaye, byararangiye, ariko umuntu igenda ariko arakwemeje ahita agukatira. Anyotira gute se ubungubu ko mana nyagasani ngo nimura n'Imana mwijuru ngo nzayibwira kuri amuntu ntamuzi nani cyo rakoranya ngo shitani shitani sinye ngo nana shitani ni mu kiganiro hahe kigare ni uzabintu 5 kuri sibyo burya ngo bakurongwe rimwe anagusubira si ari amagambo bavuga ariko baranavuga ngo ubwo kwemo ikariso urumva kabantu bwambure bwawe bubaye umugore we nawe umugabo iyo abonye ibyawe urumva bubaye iki umugabo we oya ni yizunguze urumva ni yizunguze urumva nashaka nagambane sibyo ko byagenda kose ngende respect kuri we kandi kindi niyo twanahura azakura ingofero hano ngo yakwicaranje mpagaze hano shaka kuzabahura so nje nditeari no ese ari kibazo ufite cyo guhura nawe imbogo nayahamagaye gati zanwe tabahuza ngo ndabizi neza ko umufite mu biganza byawe yaza rwose na naye mubwira ahubwo na namurya n'utunwa kuri microphone n'abafani sibe bakayibona ko afite body bafite umusoro uri body kabisa yewana umeze neza ariko umuntu wambwiye ati isagihe hostinge cyose shitani ko adashora kumutuma mu kigano nako nkwibasiye mbabarete umunyamakuru wa shitani kandi nge nitwa Mr. Kayusi mwami okay Mr. Kayusi barabati kuyo cyo ntanu turabona yagize views n'ibihumbi bibiri kandi ro musta ibihumbi bibiri ubu se bari shuwa bari serije bansubirize ni amakuru asa muri no miha kugira ngo bemere basacinge satani kanyoko barebe views ihagaze bahite basacinga rukumva bajye kuri Kigali news 25 barebe umwami nzuki ndahari bajye kwa Big Town barebe views 900 bajye kwa Deep Bless nanone bajye kwa Deep Bless kibamba noneho barebe views mbamaga Kigali magazine ubundi barebe umwami nzuki Mr. Gusakora tamizute ese ko babi baraguzwa batuje nkabaye mirongo batuje nkabaye mirongo ibingibi bava mu rugo bava mu kazi ko mu rugo bakumva ngo twebwe tuyoboye generation na mpamvu yo kuza bakadufatana sibyo ngo bakomeze badukandagiza amano yabo sibyo ewa njye ntago wazo ntari sese sese ka byaje gute kugira ngo wihuze na nuriya mukobwa ukunda nuzajya uriya mukobwa njyewe ni umuntu wamuhe nimero yanjye ngo vugana ngo na satani ngo satani ngo uhe ngo araza kukwibwira ngo izina ngo nkumvaho ngo niryo njye nitwa Mr. Kayusi ese mu buzima bwa gukora iki ndamwibwira bihagije nese twahura ndabyibuka twahure ku cimenti twahure ku cimenti ari kumwe na manager we bita Slim Jesus sibyo mani ngo ndakwishimiye guhura nawe okay naho byarangiye nta nubwo yibwa bumuhanzi bro nta nubwo yari bwatinyuka kuba yajya kuri social media sibyo urikumva ahubwo akoze social media ejo avuye mu kazi ko ahazi filiti ahazi biraya ahazi ubuto rwose arashashagirana ubu ngubu ngo aje kwibasira ngo Mr. Kabusi satana umwami w'inzuki bro bari besha mara jewe ndi tayari kandi kindi ntago jewe umuntu anabazimya bazaje banamenya ko ari nange umuntu watsumuronka na buzima waba wakoresheje izengwe kugira ngo umuriro watsuze no kuzimya wakoresha ayahe mazi cyangwa ayahe mata no gukoresha za nsinga z'amashanyarazi nkazihuzana no gukoresha n'ese kuki abakoga bose bazaye muri diru bakagafata bagata bagutera umugongo kandi nanone ari abakozi bo mu rugo nuko babinyuza mu rukundo baraza bakambesha ngo dufite ngo amazahabu ngo dufite ngo n'amafeza urikumva ngo nitwe tuyoboye ngo bino bintu byose ubona ngo turagukunda urikumva ngo tutagutuza heza ngo nukwibera mu nyanja ngo habanze batagira bakaza bakanyizeza uburyo kingongeye ngo ndi wagakino ndi wa mbere mu buzima bwabo sibyo ako arinda yirongoza jinoki zigenza ubuse jinoki zigenza yandusha gutera akabariro mana ntiyandusha kurongora jinoki zigenza na gaturo kambwa gahita henga magahita garama bihagaze hose none se mubeshe urabona ya mutipe afite akagara kangana gutama makuru se ko baryama yewe jinoki zigenza ko aravuganye ejo bundi arambiye ati kara gakobwa kaba kari kunyikundishwaho urikumva nejo bundi nkakashikiriza umutekano nkagashikiriza ribu urikumva akavuga uburyo yirwa asebya ngo ngiye ngo ndi umugore we ariko yamusohokanye convention oya ari ana amafoto nawe byakubaho bro amusohokana iki se ubu se ko ngiye nasohokanye na Diamond nkasohokana na Ricky Bao nasohokana na Icon sibyo ntago nabizi ku mafoto rwose arahari none se urumva baza erega amafoto n'utuvideo ariko nta foto ntacyaje kubona umuhanzi wati wampaye agapica twifotoranya basi zirani party ziba zabayeho nk'uko nahurira na Safi Madiba hariya kuri convention sibyo cyangwa muri arena nkahurira na Siak manager nawe urahuye mana sibyo nuko bagakwe bari kumwe sibyo kuza se nka kwifatishwa ku rutugu ni ibintu byananira
bazajye bareka kubesha amahe ntibagateke imitwe. Ntibagateke imitwe. Amahere zaba yahe. Yawe na Juwayezu ndetse na Dorimbo. Amaherezo ninjye nuko ninjye muhanzu ugezweho ari njye muntu ugomba kuzajya mbazimya kuko ninjye ubana bakishe. Bazana mu gakino bagatangira kwirara sibyo? Bagatangira kungambanira sibyo? Ugikorera se kuri wa mujyama mwakoze dire ngo nawe wabaye umupete. Nanjye numvise baranyihaye ngo ndi umupede ngo ndi umutinganyi ariko rero uzabikoze ngo mubeshye abantu oya ni sadunda se nawe mvuze nawe nzuwa ariko ngenda mukubyira sadunda sibyo none ngo asigaye ngo ari umuhanzi imigambi byaje byo ngo nyemo kure mu mugambi kubeshya bariko muri abatinga oya ngiye ntago ngiyewe sibyo icyambere cyo sadunda niwe nawe ni umutinganyi karuhariwe sibyo ubize ute yewe ndabizi bihagaze ngo dido ni yansabye kuntera yasabye kuntera ndamukatira namusabye amafaranga avuga ko nabushoboza yafitiye ubu ni tujya kuri kigali n'uzo ni 5 cyo kigano zakido aha ngiye ngomba kubikubyiza ukuri nkakubyiza ukuri nkakubyira aho byahereye n'igihe byabereye nkagubira n'igihe byatangiriye n'isani itariki n'umunsi abadukuriya kuri no cyano murabyumva ko bivuze ngo sadunda yashatse kumfira kamerama iyo jwi ryanye mvuze mu muntu zahaka tuzambabarira yashatse ngo kugira niki yashatse kumfira yashatse kuninga ndamukatira ndamubwira ati bro nzara amafaranga sibyo simbyanze kuba nabo umutinganye ibyo umunsi umwe ariko ntago byahoraho wasi wajyaho gakira amafranga namucugura da namushukura namucukura nkamusiga utuvuta tumwe tworoshye dutuma uruhu rugenda neza fresh namucukura kabisa ubundi iyo biza kuba byiza iyi si yagakwiye kuba bano basore bose arabatinganye kugira ngo twese dufate umuco wa kinyarwanda ugezweho kuko ariyo vision yabigezweho kandi imana yaremye umugore n'umuntu n'umugabo ntabwo imana ivuga ngo abagabo bashingiranywe hari umutinganyi surumva barashe mu mutwe ngo ni ukora umutinganyi hari uwo bumva bafunze se ariko byo bahanze ibihugu kuko bazi ko biryoha bano muri gereza no hanze bihugu mu Rwanda nabi se none se siho byaturutse baranabizi nabo ko buri muntu wese n'uburenganzira bwe baranabizi ko ubushuye nawe bitije sibyo ubu ngubu ikintu kigezweho ni ubutinganyi ariko ngo uriya mutipe arabikora kandi tuzi ko ari umukozi w'Imana umukozi w'Imana arigwa tuburira abanyagihugu ni umukozi w'Imana uriya ni umubeshi uriya ni umubeshi ejo bundi uzamubona mutinganyi none se arabesha abantu ngo ni umuhanzi basi se abereye kuririmba azame kapera numva iryo jwi rye afite amakuru hari indirimbo yansohore iriya ndirimbo mani bari bya bindi byo kwidefanda nta buhanzi waburimo sadunda nawe arabizi ndabikubivuga nawe ntega amatwi ubwo si ubuhanzi subira muri bwa butinganyi bwawe cyane ko wakurukanye kuri channel cyano yese hari kontra afitanye nawe ayinyirukanye hose si uruhombo yagira kuko ngiye mfite ibihangano byinshi birenze ibye karazwe azwi gute se sadunda ndushye yasfa ni mumenera ndushye amafaranga ntaga ndushye amafaranga ntaga ndushye umuziki mwiza ntaga ndushye buri kimwe cyose akurusha cyane cyano se yikingiwe ibyo nakoze ko nakoze umuziki we taratangira no kubyikora byaza ndushiki herega ngewe ndi legend Mr. Kaso umwami muziki satani kanyina mabyasi nawe abimenya byumve niyumva ashaka kwiresheshesha kuri nge azaza yiresheshesha ariko bizaba ari byaho ngaho by'amatikira ngo ubundi agenda cyeho nange cyo reka tuve kuri ibyo ngibyo uruhare rw'umuhanzi kwa mukurikira nuru uruhare rw'umuhanzi kwa mukurikirwa ndavuga abafana nuruhe uriya ka arimo nanisana ubutinganye ubwo nimo ndavuga bo uruhare rw'umuhanzi nuruhe kwa mukurikire tujye mu muhanzi bwa horatu namwihore ehe ubuhanzi bwanje bwo bawufite meaning bawufite icyerekezo cyambe cyo ninge musoro ugezweho urumva bano bahanzi bose ubona baza banyuraho bose ubona twabyita kwikina oya none se nyikina gute kandi urugero rwa mbere dore nguru sibyo dore Juwayezu muhuje na Jesus dore imbogo urikumva aranyegerejeje guturaho mba kugira ngo bikunde urikumva mu muhe topic mwandikire ni yandirimbo se kugira ngo dore imbogo dore imvubu yuyu wowe mwandike dore pusi ngo dore none se zitwaye turi none se ari amakuru yakuye cyonzi cyo gukeme no kwatsembye byo ndabizi kubizi ko namutoboye ni yaye makuru ayo mukuru wayumvise ute kugira ngo umumenye muri social media umenye ko ari umuhanzi wabimenye ute ngo nimo bamva kuririmbye ngo kose buhi nataka umani sodi umani hakuna gufura usigende mbadi my baby nagupenda sana my baby but you're for you my angel sinabivuga ngo mbirangize cyocyo tumetaka kandi bya ni wowe sanipata ariko uzahora uru wanjye iyo niyo ndirimbo muririmbye
Mapenzio. Umundi bari abahanzi bakwiye kujya mu kazi ko mu rugo. Nta nubwo bakeneye kuza aho tubona kimindo kai gomba kubaho mana ubungu wari umuyedi yahindutse iki yahindutse umukire wambe bariye ntago bakeneye social media bayizamo batazi ico ikibazanye bakaza ari ama discipline baje gutukana sibyo nese ubudori imbogo na Juwayezu wabita abahanzi bo wabajyana kuri arena se ikintu nabonye kuri dori imbogo nuko agira ishari nde Juwayezu ishari rya mbere yuko yakamufatanye ishari rya kaya yuko yamutwara umugabo nuko ubizi se arabizi neza ahubwo yarampamagaye Juwayezu arambye ati ngo halo ngo wi ngo Mr. Kayo ngo jewe ngo mfite ikibazo ngo kuki gukundana n'abakozi bo mu rugo nkunda n'abakozi mu rugo se nge mfite igihango nabo ndi ayikubwiye kirona se ngo ntagukundana ngo imbogo ako mwarambonye sha ngiye umusore nkanje wihaye mba ngomba gukunda umumetisi w'umunyamerika umeze neza ufite vod hanoze ufite amanyo n'amabere n'amatuza amazima urikumva wambara mina kaberwa ngiye niteza abakozi mu rugo me tuba twakirinze biraho nuko munyitirira turashoje ikiganiro wenda tutarashoza nabonye agacano ke karaguye kandi mu misiri imbere murakora cyane habuze iki so nukuvuga ngo ubu ngubu ufite support na management iri hejuru ubu ngubu ngiye kubatunguza indirimbo yitwa mpora nibaza indirimbo yitwa mpora nibaza nubwo bari kugenda banyita umutinganyi banyita igisambo banyita umwemezi urumva babimenye nyene nese niba ndi umwemezi hari n'umuntunze se muri bariya erega gye mba ngomba kwishyira nkizana sibyo mu buzima bwanjye ntawe mba ngomba kunamira ikingenzi nuko mba ngomba kuzirikana discipline ko ariyo ya mbere mu buzima busanzwe ariko bari abaza bitaka baje no kizigenza ngo bakunzwe na ngo baje wayeze sibyo mani buri mwese bafite inyokoye sibyo ariko ngewe bariya si Juwayezu si duri mbogo bariya ngomba kubasubiza mu kazi ko mu rugo nkabasubiza no kwisuka Mucyaro hariya hirya zabahuza ture bariya abantu ahubwo se ko babantinya wabahuza nanjye gute nzamutega umutego uzamutega umutego we byaguhira kuko nawe ntagoroshe tunuko cyagiye twigirishije ntagoroshe ikingenzi n'ukubibutsa ko nkiri muri ya career yanjye ntigeze nyivamo ya kuvuka ni rimwe nk'uko amahirwa azarimwe assalamu alaykum bafana banje turi kumwe ni wa muhungu wanyu ukabyusa umwami w'inzuki y'ibiti yafazi hambe hamwe nyikubite tsuki nihirinze hiti nkiri muri nasari ikindi nakoze ikiyede ngo nazicwa n'isari himihanda y'ikigali nzishusho y'umusani naramutse kuko mbayeho kubwa nyagasani inoti n'imodoka nibyo muturishisha ariko abana banyu nitwe tubashimisha kwamamara ni nk'utuntu nose mu mabere ndatera imbere abaswa bavuga ngo ndumuhwere none se hari ikintu barenzaho reka tubashimire tuzakomeze neza nuko umuhungu wanjye rwose abigenjeje ujye ubona video ye ahantu hose nyamunore ikiganiro kirangize unakore subscribe wabikunda utarabikunda rwose bigomba kugenda neza cyane muri rusange wanabyanga utanabyanga ibyo ni ku mutima wa Imana kuri nde Mr. Kaibusi niwana take it.